Hello, mumeze neza mumeze mute? Uyu munsi rero mu kubibona. Ukuntu nje ni randomly kangire kamera neza. Ariko reka mbabwire. Nubwo nje randomly, it's for a good cause. Nigeze gukora ejo bundi mu minsi yashize nakoze cake. Umva bear with me mvuye ku kazi cyo muze no gufunga umusatsi shinyo. Ndavuga reka wanjye let me tell them this. Reka mbabwire bino bintu. Nizere ko mumeze neza par contre. Mbere yo gutangira, welcome and welcome back. Murakaza kandi murakaza neza kuri YouTube yanjye. Abantu mwese munkurikirana, abantu mwese mwaka subscribe, big up on yourself guys. Hey, big up on yourself. Kubera ko ntabwo bisanzwe. Mbabwire ntabwo bisanzwe. Uno munsi tugiye gukora ikintu nkinza no kugira ngo utaza kumva urusaku. Uno munsi tugiye gukora ikintu kiri so delicious. So delicious. Natinze mu magambo menshi rero let me go. Twagiye niba mubonye icyo ngiye kwambara. If you know you know. Sibyo? Tugiye mu gikoni. Tugiye mu gikoni because nakoze gato umuhungu wanjye arayikunda cyane. Cyane ariko cyane sinababwira ngo cyane ngo mvuge ngo birahagije. Narayikoze arakaraka ubu ngubu gato yabaye gato noneho ari kumenya kuvuga asigavuga buri munsi arabyuka mama gato ile gato rero ubu ngubu kubera ko yirirwa amaze aho gatiri abari muri imba gato impa ni imba kuri we. So guys ngiye kwakorera iyo gato noneho mbere kukuntu ushobora gukora gato utagiye ngo muri measurements za danje nyine no atari za danje nyine ubu ngubu nje imbere yanyu maze koga ibiganza nateguye ibyo ngiye gukoresha sasa ubu ngubu tugiye kwinjira mu gikorwa. Mbere gukuntu nkora gato ushaka guha umwana muto yakarya yes ukamuha akarya wowe umuntu mukuru yes gato yaribwa n'umuntu wese muri make. So let me turn the camera tunyishire kuri side iyo ngiye gutegura hiryo muri bya bindi nababwiye ngo izuba rivuye ndirabura mwabibonye. Ngiye guhindukiza kamera nyerekeze ahantu hari ibyo ngiye gukora noneho tujyane dutegura iyo gato turebe ngo maxence niye gato nakoze akayikunda cyane. So guys stay tuned twagiye mu gikorwa. Okay guys sasa rero tugiye kwinjira mu gikorwa ngiye kubereka ibikoresho ngiye gukoresha. Mfite iki ngiki nicyo ngiye gukoreramo mixture yanjye. Gusa mbere ya byose mbere yuko nkora mu bindi bintu ndabanza ngafata aho ndi buyitekere bayita ipanu bayita mure bayita whatever uko ushaka kuyita bari kuyita. Ngiye gushyiraho utuvuta dukeya twa olive. Udafite olive udashaka gukoresha amavuta ufite beurre nyinshi ngiye nuko beurre nsa n'uwayimaze rero iyo mfite nyibisemo kuyikoresha mu byo ndi buteke kurusha kuyisiga ipanu. Impamvu dusigaho amavuta gutya kuri mure cyangwa kuri iki gikoresho ni ukugira ngo gato ishye idafashemo. Muri kubita ibyo nshaka kuvuga kugira ngo gato ishye idafashe mu ipanu nyine kugira ngo ivemo shyiramo amavuta kugira ngo kubera yaba ari ifarini ntiyifatisheho ngo bitsindagirike. So ndayisiga neza nkaza ahantu hose no muri iyi migongo ngasigamo ndaza mfungure iyi panu nyishyire hano ku ruhande. Ibi bikoresho byanjye ndabikora mu gihe mfite n'ibiyiko bibiri nkagira amagi ukumva nkagira kano kantu muraza kubona ikintu ndi bugakoreshe mu mwishu. Yes so guys you see that ndaza nshyiremo hano iyi beurre ingana nk'ibiyiko nka bingahe nka bibiri cyangwa bitatu ndaza nyishyiremo hano. Mbese wowe uzakoresha ibiyiko bitatu. Kano kantu ikintu kamfasha ni ugukuramo ibintu byose nkabimaramo nagize ibyo njugunya cyane. Yes murebe iyi yose nangiye kwijugunya ariko kubera kano kayiko nyine kambabwire bituma mbikuramo neza mbese ngasa n'ubimaramo. Yeah yes urabona ko ntago nsizemo nyinshi nindangiza sasa ndashyiramo amagi 4. Ibintu ndi gukora mbikora nge ama reset yanjye
ntabwo ari amarosete nshakisha disi ngo njyewe nyashake, ni ibintu nzana nkakubita aho ngaho nkahuzahuza nkabona biraryoshye. Sasa ndaza nshyiremo amagi 4, rimwe sasa ndabikora mubireba kugira ngo oops 2 kavuyemo wa nanga gukora mu igi n'abantu mweri bise numva na 3 ane sibyo bishyizemo amagi 4 bare ni hanagura intoki kuko ntabwo byasha yo noneho tumaze gushyiramo amagi 4 ndaza nkavanga izi ingredients z'ibisukika nkazivanga. Ikindi kintu mbikora neza hate mbikora cyose murebe nazana nkahita naza nkayikatamo 2. Iyi oranje nawegeje kare narangiza ngafata ya muzi murebe nkaza gutya nyine ngahita nkandiramo igice cya oranje muri kureba gikandiyemo. Ntabwo ngiye kuyisi cyangwa ngo nkore iki kuyimixa gikandiramo igice cya mbere mbere ubwo niryoshye. Nkavanga ngashyiramo ngafata n'iki ngiki ngagikandiramo mbese nshyiramo oranje amagi 4 tubonye amagi 4 ibiyiko 3 bya margarine cyangwa beurre urumva indimu oranje yose ngakandiramo umutobe wayo gutya niko yibona maze kubigira gutya rero mfata yaourt imwe iyi ngiyi ni 7 grammes je pense. Mfata yaourt ngahita nza nkayifata gutya yose nkayishyiramo hano ayitigera iyi yaourt nimara kuyishyiramo oh my goodness ndaje noneho nonyuguze kano gacupa ka yaourt kuko niko kano ndi bukoreshe ndimo ndapima ndimo ndapima ibipimo byanje byose kiko rero kanijyane mu bigomba kozwa yego reka noneho nze mbereke maze nzane kano kakombe ka yaourt kuko ariko turakoresha sibyo nakabonye kano. Sasa ndaza mvange yaourt neza nayo nikambishyira ngaho kandi ndaza ndaza nshyiremo isukari rero ukuntu bigenda. Isukari ntabwo nkunda isukari cyane njyewe muri Gateaux kubera ko ubusanzwe buryo gusa Gateaux zarananiye zo mu isoko kubera isukari ziba zibiri. Rero isukari no munsi isigaranye niyo ngiye gushyiramo normal nshyiramo ibiyiko 3 ariko uyu munsi kuko mfite isukari nkeya niyo ndashyira muri Gateaux y'ibiyiko biravamo niba 3 biravamo arabaye sawa. Kimwe urabona havuyemo 2 n'akandi gakeya kubera ko isukari itari nkeya ndahita nshyiramo sucre vanille normal nshyiramo 2 ariko wongeye gushyiramo 4 kugira ngo nyine ndebe ko nuzuza ikiyiko cya 3 sibyo yes ukate kuri izi ndaza nshyiremo sucre vanille dore ndaza mbishyiremo urabona nazo zimeze nk'isukari hama n'izi 2 nzishyiremo 4 ubwo ni ibiyiko 3 by'isukari muri make nkaza nkavanga neza nkavanga like crazy nkavanga bikanoga neza. Noneho maze kuvanga hano ndaza ngashyiramo agashashi kamwe amagarama 11
y'igitubura. Secret vanille utayifite ntabwo byakubuza gukora gato. Dore nyabibonye amagarama 11 ngaya hano. Yes, ndaza ngafungura ko nagafunga gashyiramo gutya. Ngashyiramo mbere kugira ngo kabanze kivange, kugira ngo ntagashyira mu ifu kivange neza kandi ari igitubura. Iyi ni levure chimique. Ukumva kizemo kamwe. Yes, dore umaze gushyiramo ya ntuza, reba ukuntu iki kimera ihita biba thick. Byari byoroshye sibyo neza ko, ariko tumaze gushyiramo ya levure chimique dore ukuntu bimera nibi fata mukuntu. Sasa bitanza ngafata ino fu imeze yitwa gutya. Guys, go and search for this. Iyi ngiyi ni rosette y'umukuzini wanjye. Umukuzini wanjye yarambwiye ati muri gato zawe ujye wongeramo kano gafu karayoroshya ukumva nyine iri so nice. Yo bita mfata kano gafu ngapima muri kano gakayawurute tubiri. Kano kayawurute nabwiye ko gashaka kuba kangana na magarama 120. Ndaza ngashyiramo magarama 100. Burasa se magarama 90 we. Kanze ndebere. Ushaka kuba amagarama 90. Ndaza ngashyiramo kamwe. Nkumva navanga nayikanza ngasukana ka kabiri. Ifu nayo iranciranye nta ka kabiri ndi bubonemo. Ubushize nari nashyizemo tubiri. Ubwo nkizemo kamwe. Ngashyiramo agacupa kamwe. Ubona ko bimaze. Ariko ifu mwabantu mwe yitwa maizena. Yo, go and search for it. You will thank me later. Nimumara kwishyira mu magato yanyu. Urumva ndaje kizemo agakopo kamwe ka yawurute nashyizemo. Ni kakandi ka yawurute nakoresheje. Naza nakava ka maizena sasa. Maizena ni ifu y'ibigori. Nako ntago isanzwe ni ibigori ariko iroroshye imeze nk'amata ya nido. Iroroshye cyane mu kuyikoraho ntago mva ko ari ifu ya kawunga n'urugero. Ya urumva yoroshye amagato. Dore byanditseho ngibi hano ngo gateaux mole. Gateaux mole amasupu entières. Ushaka kwishyira mu masupu, ushaka kwishyira mu isosi. Yes, rero ngewe nyikoresha muri gato kuko mu masosi sindayigerageza, muri ayo masupu sindayishyiramo, ngewe nyikoresha muri gato. Sasa ngeze kuri step yo gushyiramo ifarini. Ifarini ngewe ndayikeba gutya kugira ngo usanzwe bimeze gutya. Ifarini ngewe ndayikeba iyo igiye gushiramo kugira ngo mbashe kuyikoramo nayimena gutya. Ya kuko ndamena. Ninde umuntu ufite inema yo kumena nkanje. Ifarini rero yonshyiramo udukopo 3. Ngiye kutubara two mureba twuzuye. Ntabwo nsindagira ushyiramo udatsindagiye. Udukopo 3 kabisa ushyiramo hejuru, ntabwo ushyiramo gutsindagira. Yes, nabibonye. Kano ni kamwe. Ndaza ngashyiremo mvange. Ndangiza nshyiremo na ka kabiri. Rero tutiyuzuye ariko reka nkoresha iyi ngiyi mbaze nyimare nzabone ko tutiyuzuye. Nindangiza kano na ka kabiri nshyizemo mu kureba na ka kabiri ndimo ndapima. Dore nako karuzuye. Ntabwo nduha nsindagira. Oya kiramo kagiyemo. Nikavanga fresh. Mukubona ukuntu biri kugenda bimera. Niba mutari kureba comment down mumbwire mbereke neza. Ako we nzankora ama video ari live sibyo dukorane gato muri kureba sibyo. Abyumva mute. Noneho ndaza nshyiremo aka gatatu. Dore niko ngiye gupima aka gatatu ari nako kanyu. Ifarini rero ngiye gufata kubona nkaza. Ikiko ndikubona nkaza cyane. Yes, umva wanyangona nabipimye we. Murabibona? Aka gatatu singaka ntago koze neza ariko nta yindi ndi ufungure rwose.
birahagije. Yes, ukumva birahagije dushyizemo n'akandi kagiye kagwa inyuma. Murebe. Muri kubona ukuntu ifarini yanjye iri kumera. Urebye ku ruhande wagira ngo iraza gukomera, ariko ntabwo iri bukomere ngirenge hano. Naza ufata umutozo wawe ukagenda ugakubita ku ruhande nyine kugira ngo na hahandi hakomeye uhavane. Muri kubibona? Ndaza nkayikubita neza ukanoga. Muri kubireba? Yeah, chill. Ntabwo ndi ibintu byo kugira ngo binkoreho. I don't like. Sibyo? Ndaza mbange neza urakubita ku buryo nta kantu gasigaramo k'ifarini cyangwa kagayawurute cyangwa kagaki kari aho hafi. No, uraza ukayikubita neza. Murebe do. Iyo ufite texture imeze gutya, iyo ufite imvange imeze gutya, you know, Kinyarwanda sha ni ururimi rukomeye. Iyo ufite imvange imeze gutya nibwo uza ukamenya ko ntabwo icika. Mwabibonye do, ntabwo ari ibintu bicika. You see? Yes. Ndavanga neza. Maze kuvanga neza rero ndongera nkavanga neza bwa nyuma, narangiza nkagera gutya kugira ngo ive ku mutozo. Yes, muri kubibona ko ntabwo ari nyinshi ndi bushyire mu mutozo, sibyo? Icyo tugiye gukora ni igiki sasa? Tugiye gufata iyi panu mwayibonye yacu, dusukemo ya mvange. Turaza dusuke. Muri kubona imvange ukuntu idacika. Do you guys see? Yes, mwabibonye. Noneho ndafata ka kantu murakibuka. T1 kano turaza tugakoreshe tumaremo imvange yacu. Murebe ibintu byose naba ngiye kumena iyo mba ntagafite, sibyo? Rwose ntimukamena ibiryo, ni bibi, ni umuco mubi. Hari abantu benshi bashonje, mujye muteka ibiryo mubasha kumara, cyangwa se nimuteka byinshi muhamagara abantu babirye. Ntimukamena ibiryo, ni ibintu bibi. Yes, narangiza za ntoki zanjye zikarabye nkagera gutya. Mwabonye ko mixture yanjye, please, mixture yanjye hano hejuru rero ngiye ukuntu mbikunda, bitanzana rap bahita gute mu Kinyarwanda? Mumbwire izina rya rap, ntabwo ndizi. Kano kantu mu Kinyarwanda kitwa gake. Noneho ngahita mfata orange nkaza nkarapa uruhu, babyita zest. Mu Gifaransa, mu Kinyarwanda ntabwo mbizi. Ibishishwa bya orange sinzi izina ryabyo, babiha muri ubu buryo bwo guteka. Abashefu mwabyigiye kanoni mumbwire muri komanteri babyita gute, kano kantu bakita gute mu Kinyarwanda, tutavuze ngo uruhu rw'indwa orange. Ndaza ngashyiraho tuno zest hejuru. Mwigira ngo turaza kurura, hoya ntabwo turura, tuba ari sawa cyane. Ngira gutya narangiza nkagenda gushyira mu ifuru. Reka nze ntegure ifuru, nze mbereke ukuntu tuyishyizemo. Murebe. Okay, ngiye ifuru yanjye rero ndambikamo gato. Nabwiye ko nashofa ifuru mbere, ndambitsemo gato yanjye kuri aka kantu koroshye kano kagiriyaje. Narangiza nkagira gutya nkayinjizamo ngafunga. Namara gufunga nkabona kwatsa ifuru nyatsa mu guteka. Nekera hano hasi no hejuru. Aka kantu ni hasi no hejuru. Baza ngashyira ku 180. Narangiza hano ngashyira iminota 40. Iminota 40 ntabwo bivuze ngo niko gato yanjye biri butekwe. Ahubwo niko ndagenda nyisuzuma au fur et à mesure.
nge nta gihe cyo kuvuga ngo gatihiriye amasaha angahe ntabyo ngira ndacungisha ijisho narangiza nka verifiye ukuntu yahiye nabyo ndaza kubibereka reka mbere ukuntu imeze mu ifuru dore ukuntu imeze mu ifuru nabibonye reka turindire rero dufunge ishye nta mukanya sibyo umva mbabwire mwihanganira urusaku rw'imashini yanjye irimo iramesa so ngiye kubereka hano gato ups bibahumye amaso dore ya gato muri kureba ukuntu imeze tugiye kureba ko yahiye ngiye kubereka ukuntu baverifiya ko gato yahiye reka nyizamure mbereke reka tuyizamure ups wow murebe sha dore rero ndafata ino kuto iri proper ngiye kuyishingamo hano niba murabona ko yahiye gato yanjye yahiye amfite iyi cyuma kivuyemo kiri proper gato yabiba yahiye rero murabibona nkuko muri kubibona I don't know focus reka focusing hano ndebe do nyine uyinjiramo hano ukayikuramo uko yakagiyemo so guys thank you so much for watching urabona ko hiri iminota 26 yes reka nzimye ifuru yanjye ubundi rero dukatino gato turebe ngo imbere imeze how sibyo ubaba bwera rirafashe muri kamera ya mavuta impamvu yayo ngiye kuyibereka neza ngiye gufata hano gutya do muri kubibona ko kanze mbereke neza kafate akamamiro k'igiti none mbibereke neza do ushaka kuyegura do ups nta nubwo iri kotsa ya gato oh my goodness digushyira ya mavuta do gutya iri kweguka yego ya mavuta ni cyakora so guys gato yacu yahiye neza murabona ko isa neza so reka nze nyikate noneho turebe ngo imeze gute kanze mbanze ndebe icyuma guys umva mbabwire ngo guys is not my thing. I don't like those guys things. Ngiye gukataho noneho Iryoshye mwabantu Iryoshye, you can't believe me but yes rero sinzano nashyize kuto sinzano nashyize akantu kanjye nakatishaga ka plastiki gatuma nyine udakobora iyi pano subona kase neza ndi gutinya kugeza hasi cyane kugira ngo ntaza kwiyicira ipano ya murebe, let me show you this cake, yo guy, it's so nice, it is so soft, you can't believe, but yo, what's wrong with me? Kwandi gufata muri kamera ngababwira no gato iraryoshye kandi cyane dore ukuntu hiye. So guys, thank you so much for watching, thank you so much for subscribing, thank you so much to those people who subscribed. Kuri mwebwe mwako subscribe, mwebwe mu commentinga mukana sharinga videos zanje, abantu mwese mumurikirana n'ukuri ndabakunda cyane. I can't wait for you to see my next video. Next video is very hot. Sibyo? Muyitegereze murebe. Yo guys, thank you so much for watching. Ndabakunda. Ariko God loves you the best and the most. Kuko ngiye nabakunda nk'umuntu ariko Imana irabakunda cyane, ibakunda nk'abana b'ikinege. So bye, see you in my next video. Muzakorera ibi gato muzambwira muri comments ukuntu mwasanze bimeze. Yes.